Attention, mpira kwa Didier Taichi. Didier Taichi afungira ku murongo wo kujya kuri kona, arayizamuramo. Goal! Tambwe! Reyo, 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 reyo! Shyiraho umutwe, Tambwe Gloire Ngong! Yemwe, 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 yemwe! Reyo, reyo! Umva amashyi y'abareyo! Bamwita Gloire Ngong, mpira mwiza cyane afatiye ahagana muri kona. Didier Taichi abona yifunze, ahita agaruye inyuma gatoya, asanga Kabange ahagaze wenyine. Kabange afunga baro yitonze, reba mu rubuga rw'amahina, abona abasore batatu bahagazemo, abona uwitwa Sumani Gaden, abona uwitwa Gloire Ngong, abona uwitwa Yves Habimana, aravuga ati: "Reka mbakaragemo aka gapira kazamuka mu kirere, namwe mwigaragaze." Hindura baro ikiri mu kirere, abasore b'Amagaju batari bayikuraho n'umutwe, arasimbuka arabasumba hejuru cyane. Gloire Ngong, barahita yicurika mu nguni yo hirya, barayubikamo n'umutwe neza cyane. Igitego cyiza gisukuye, mpira mwiza cyane kabisa wari upimye. Kabanga akora assist iryoshye ku buryo na bagenzi be bose baje kumufelisita. Rayon Sport yandika igitego cya mbere cya Gloire Ngong cy'umutwe. Rayon Sport 1, Amagaju 0. Ndani kabisa. Igitego cyiza. Minota 33, igitego cyiza cyane. Ariko ahantu turi kogereza kuri Kamena sha, niho hantu heza ho kogereza heza pe. Cyane kabisa. Usibye ikibazo cy'imvura cyabamo. Attention, Ganijuru, mpira. Reyo yari igiye gushaka igitego cya kabiri. Urabona ukuntu action uyireba action noneho, yose. Ewana, wagira ngo wanabibonaga ko igitego kigiye. Cyane rwose. Neza kabisa. Cyane. Niyo ngo ku bantu bazi nko kuri stade wenda nk'i Nyamirambo cyangwa ku Mahoro, nko kogereza nk'inyuma ya tapi y'umutuku. Cyane, cyangwa namwe handitse Kigali Pele. Cyangwa hamwe handitse Kigali Pele, ariko uri hasi, hasi, hasi kuri pitch, ku buryo rwose abakinnyi bari nko muri metero nk'5 uvuye aho twicaye, kandi twicaye hasi, ntituri hejuru, turabareba. Ebona buruka igitego ukabibona neza cyane. Baravuga mu kibuga turabyumva. Ah, biraryoshye, biraryoshye cyane. Ah, keretse ugize ikibazo imvura ikagwa cyangwa izuba rikaka. Twibereye Ariko ubundi munsi ni sawa y'igiti. cyane. Iki giti bacyita gute? Iki giti Ni bacyita cyprès, ni iki? Cyprès. Ni cyprès. Ahangaha naryohewe Turi munsi cyane. ya cyprès. Abantu bari baranyandikiye ngo turabona hamwe ibereye munsi y'igiti. Oya, hararyoshye. Ni sawa Aha ni cyane. hazima cyane. Attention, turebe ikufra y'ikipe ya Rayon Sport. Kufra ikipe ya Rayon Sport. Katurebe kufra igiye guterwa na Kabange Emmanuel. Kabange Emmanuel. Kabange Emmanuel. Kabange, Kabange, Kabange. Eka turebe Kabange. Ahagaze ku mupira Kabange. Kabange ahagaze ku mupira, arawuzamuramo. Goal! Goal, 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 goal! Youssou Diagne! Yemwe, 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 yemwe! Youssou Diagne kapitene terekamo passe nanone ya Kandare, passe ya indi Kamenabihu, passe ya indi mpuzamigabane kabisa, pasi ifungura. Icyo bita ikibuga, iva iburyo yerekeza ibumoso. Quelle passe kuri coup franc nziza cyane itewe na Kabange. Kabange akaraze ballon, kwizigiraho imbaraga, irazamuka, iragenda isanga ayo musore witwa Yisudiyanya, aterekaho umutwe. Yari ahagaze ku ipoto ry'ibumoso, barayikubita umutwe, ayigarura mu ipoto ry'iburyo. Umuzamu ntiyamenye uko bigenze, rero ibona ibitego bibiri by'umutwe. Passe ebyiri za Kabange ugomba no kubanzamo kuri derby. Kabange uhise wemeza umutoza. Hano mbonye bose bamufelicita, abakinnyi bagenzi be. Wasisitinze igitego cya Gruar Ngong, yasisitinze igitego cya Youssou Diagne. No doubt agomba gusubirana umwanya we nka nimero 2. Rayon Sport 2, ekipe y'Amagaju 0. Kabisa, arayizamuye coup franc nziza cyane. Abadefanseri b'Amagaju bose barangaye. Youssou Diagne ahantu yari yihishe inyuma y'abandi, ayizamura nziza cyane kabisa, wagira ngo yamupimye amametero n'uburyo asimbuka, ahise ahondamo umutwe kabisa. Igitego cyiza cyane cya Rayon Sport cya kabiri. Attention, ikona y'Amagaju, aratabara Kabanga, awushyira hanze. Ariko noneho turebye ishusho rusange, wa mugani nuko shampiyona irimo iragenda kugeza ubu, iyi match aba Rayon ubona iri babafasha iki mu gutegura derby? Kuko derby niyo ikurikiraho kuwa gatanu. Derby irakurikiraho nako kuwa gatandatu ku itariki 2. Ni iki ubona aba Rayon bakeneye cyane muri iyi match? Yabafasha iki noneho ku bijyanye na derby? Ikintu cya mbere, iyi match ni match ukina, wayitsinda intsinzwi zose wagize ziba zihanaguritse. Kuvuga ngo muri football, iyo utegura match, latest performance irakonta cyane, nubwo yego haba harimo utuntu two gukosora, of course, mu zindi zabanje, ariko irabaha morale, ibafashe kumva ko ok, niba dushobora gutsinda noneho twakompeta na APR, twakina na APR, baze kuza bafite iyo confiance, bitandukanye n'uko byari bimeze mbere y'uko bakina n'Amagaju wenda, kubera yuko match zishize ntabwo zari zimeze neza. Bari banganyije na Rutsiro, bari banganyije na Gicumbi, bari banganyije na Gorilla. Ni match navuga ngo zo muri catégorie z'amakipe atari ibigugu cyane, ariko batashoboye gutsinda, kwizigira. Ibyo rero ntabwo bifasha, ibyo ntabwo ari byiza kuri coach, ntabwo ari byiza ku mutoza, ntabwo ari byiza nyine kuko abakinnyi biyumva, ku mitekerereze bagira iyo bari gutegura match navuga ngo nini. Ariko match imwe mutsinze itanga confiance, n'ikiganiro kiba gitandukanye. Ariko kandi ikindi ni n'uburyo bwo kugira ngo banarusheho no kugenda bagira n'ikintu nyine cy'ama automatisme. Urabizi ko umutoza ni mushya, ari kugerageza guhindura uburyo bakinaga, uburyo bahagararaga mu kibuga. Ubwo rero biri guhinduka cyane, asa n'uwempoza ibintu bitandukanye n'ibyari bihasanzwe. Ibyo rero bishya nabyo kamem birumvikana yuko bisaba umwanya wo kubyiga ndetse no kubimenyera. Abasore rero ni muri iyo gahunda nabo, biba ari umwanya mwiza wo kugira ngo uko barushaho kugenda batozwa match nyinshi nawe, bakina match nyinshi nawe, bagenda barushaho kumenya icyo yifuza. Kamem mbere ya derby, umutoza niba azaba afite match let's say eshatu, bizaba ari byiza, byibura bizaba bigira icyo bifasha. Atojeho match eshatu, byibura bazaba bagize ubwumvane bufite aho bubakuye n'aho bagejeje, ku buryo hari icyo bwasayidira kuri iyo match. Yes, ngira ngo ni match irimo irategurwa, ni derby des Mille Collines, izaba ku itariki 2 z'ukwezi kwa gatanu, ni weekend itaha. Ubwo rero wa mugani akeneye ko ikipe igaragaza nyine ibyo ihishiye abakunzi bayo kugira ngo bazaniyongere muri stade. Abareba nyine badacika intege, nabavuga ku kintu kijyanye n'ubwitabire. Rigani ntabwo bangana nka bamwe baba bari i Kigali, Oya, ariko ni nanone bake. si bake cyane ukurikije ko match yabereye i Huye. Ni bake ugereranyije n'uko wenda tubamenyereye i Kigali, ariko urumva bari bamaze iminsi batitwara neza, probably n'umwanya wo kuba abafana wenda bacikamo intege, kwizigira umuntu yabumva. Nubwo atari byiza, ariko nyine urumva nabo ni abantu bafite amarangamutima. Iyo bitameze neza kamemu ntibaryoherwa, iyo bataryohewe ntibitabira. Ariko reka twizere yuko wenda iyi nsinzi iza kongera nanone kubafasha kwiyunga na groupe yabo. Bakavuga bati: "Okay, noneho ubwo mubashije gutsinda aha, mubigenje neza, natwe reka twitabire match zanyu zikurikiyeho." Nibyo kabisa. Kuri coach ntabwo ari byiza, ku mutoza ntabwo ari byiza nyine, kuko abakinnyi biyumva ku mitekerereze bagira iyo bari gutegura match, navuga ngo nini, ariko match imwe mutsinze itanga confiance n'ikiganiro kiba gitandukanye. Ariko kandi ikindi ni n'uburyo bwo kugira ngo banarusheho no kugenda bagira n'ikintu nyine cy'ama automatisme. Urabizi ko umutoza ni mushya, ari kugerageza guhindura uburyo bakinaga, uburyo bahagararaga mu kibuga. Ubwo rero biri guhinduka cyane, asa n'uwempoza ibintu bitandukanye n'ibyari bihasanzwe. Ibyo rero bishya nabyo kamem birumvikana yuko bisaba umwanya wo kubyiga ndetse no kubimenyera. Abasore rero ni muri iyo gahunda, nabo biba ari umwanya mwiza wo kugira ngo uko barushaho kugenda batozwa match nyinshi nawe, bakina match nyinshi nawe, bagenda barushaho kumenya icyo yifuza. Kamem mbere ya derby umutoza niba azaba afite match let's say eshatu, bizaba ari byiza, byibura bizaba bigira icyo bifasha. Atojeho match eshatu, byibura bazaba bagize ubwumvane bufite aho bubakuye n'aho bagejeje, ku buryo hari icyo bwasayidira kuri iyo match. Yes, ngira ngo ni match irimo irategurwa, ni derby, Derby des Mille Collines, izaba ku itariki 2 z'ukwezi kwa gatanu, ni weekend itaha. Ubwo rero wa mugani akeneye ko ikipe igaragaza nyine ibyo ihishiye abakunzi bayo kugira ngo bazaniyongere muri stade. Abareba ubona nyine badacika intege, nabavuga ku kintu kijyanye n'ubwitabire. Rigani ntabwo bangana nka bamwe baba bari i Kigali, Oya, ariko ni nanone bake. si bake cyane ukurikije ko match yabereye i Huye. Ni bake ugereranyije n'uko wenda tubamenyereye i Kigali, ariko urumva bari bamaze iminsi batitwara neza, probably n'umwanya wo kuba abafana wenda bacikamo intege, kwizigira umuntu yabumva. Nubwo atari byiza, ariko nyine urumva nabo ni abantu bafite amarangamutima. Iyo bitameze neza kamemu ntibaryoherwa, iyo bataryohewe ntibitabira. Ariko reka twizere yuko wenda iyi nsinzi iza kongera nanone kubafasha kwiyunga na groupe yabo, bakavuga bati: "Okay, noneho ubwo mubashije gutsinda aha, mubigenje neza, natwe reka twitabire match zanyu zikurikiyeho."